Gato we. Wa kigori uraryoshye, wa kigori uraryoshye. Ah, are. Ah, bimeze bite, Sadamu? Bimeze bitera? Kasha, waretse kunyeganyeza kamera? Wayicaye tuganire. Ariko twari nta nubwo nari nkaherutse, uzi ukuntu turyoshye ubu. Yavuze aho gereza iba. Awe, ariko ibyo ntabwo byari birimo. Kare bari kubitangira ubuntu, imungu yarabimaze, none urimo uraza unsaba ku kigori cyanjye niguriye amafaranga. Mujye muvanira ku bantu, mana. None se bro, umva rero nkubwire. Nta bya bro. Wa mukobwa uzi ukuntu yambwiye? Kare kose si ubwiza ubu, ahubwo si ubu kare kose uzi ushingiye Umwe kuri twahuye ejo bundi. Yanyibwire ngo wowe ngo uza kuza kubwire ngo uzamusange muri ya santere hamwe mwahuriye. Ndabona urwanga rwakurenze n'ubundi usanga hose. Ugize ngo ni rwa rwanandenze se? Nta nubwo nari nagaherutse we. Inzobe iminwa yari yasataguritse nk'ibisate bya biswi, reka y'ubundi mweho. Ugira ngo se naherukaga no kuko nibyo bari nkasanga umwana wo mu rugo yabiriye. Ariko se mani, katabaro hariya mumeze mute? Ewe sha, uretse inzara ihari se, uretse yuko nyine utwo ari utuntu tw'utudiripu. Urabisa n'utarabishije. Yarangije ubwo kubera yuko n'ubundi niyo rwanzige wagize ngo barangize n'ubundi umwana wo mu rugo nsanga yabiriye, naba natari nahagera ubwo ngasanga yabimaze kare. Ariko se mana yanjye, mwarakubiswe koko, ntabwo amaso aba yarajeho uzakomanya koko, ndabibona koko ko washijemo. Ntabwo ariko manyuma ibi ni ibitutseho, wowe ndabona waranabyibushye rero, imboga urabona itangiye no kutsa. Ahubwo hari akantu ndimo gutera aka kagofero yakaguze 3000, urahamagara ambara urebe wowe kanakubera. Shahu se, ikibazo nakagura mushuti nuko mbona ubu se uwo mutwe ungana nk'uw'iseha koko wajya uwunyuza? Uyu wanjye se? Oya, mu rugo afite izindi nk'eshatu. Ikibazo se waca bajya bajya ni dayimoni iri kutsirimbo bakirukanka, nicyo kibazo. Dayimoni. Dayimoni. Ndetse ubu ngubu njyewe baranzi. Ariko Ariko kubera ko batanzi n'ubundi bajya bagira ngo ni dayimoni. Amaso arayishije nk'inyoni Koko. Tujya tuvugisha ukuri, imirishyo yiretse mu maso kubera inzara. Urabona ino ngofero ariyo yari ikinze uwo mutwe, uraca he? Tujya tuvugisha ukuri. Reka ndebe. Ntureba ko ari kugaragara? Kuko ariko ntabwo ndeba neza. Nicyo nakubwiraga twese tujya tubwizanya. Twese wambwije 200. 200 uguze ikigori cya senka yacyo barakinkwa byariyangeze hano, bantema ijugujugu y'inkoni ubu ngubu se ntabwo nkayakura he? Mbane se kandi. Sha byihe, ntabwo uzi ko inzara yameze habi, baba bankubise imijugujugu y'inkoni. Urashaka ibigori? Byihorere. Nubwo nanjye ariko kwa hariya kwa Bizimana uraba wiyumvira ibintu biri buhari ugiye kugenda ubundi kurusana ubundi wenda kurya tutishyura. Ariko se mwana, batuvuna amaguru. Badufata se? Shaka ukuntu nana mperuka kukubona ugenda waruntu we, ubu ngubu rero bakwirukankana bakagufata. Umva. Umva, none se ubwo ngubwo tumanutse hajya mu gishanga? Ariko se ko Bizimana muza n'amaguru yatambikamo mutarimba koko, ntibanteza gusiga. Uretse ubwo ngubwo nk'ubwiyo ngo n'ubundi nakugenda. Ikibazo rero ushobora kunteza gusiga, nanjye nta mafaranga nifite nkaba nkomyeho kandi twari twajyanye njye nama. Ah, none se ubwo ngubwo se turi kuri kaburimbo, n'ubundi aje kunkubita iyo nkoni, n'ubundi ntabwo twabura umugira neza hano yaguduhana n'inshuti wenda akatugana. Umugira neza wagutwara bagufasha uvuye kwiba ibigori by'abandi ni uwuwe? Nawe yaba azi kuri bumwibira ibyuma by'imodoka? Kubera yuko we ntabwo yaba abizi ko badukubise twibye. Ntabwo yaba abizi, kandi ba nyiri kukuvuna baba bakuzanye aha ngaha ngo bakwerekeze imodoka ikujyane mu bitaro. None se ubwo ngubwo baba bangiriye impuhwe, icyo gihe baba bangiriye impuhwe bahita banyishyurira n'ubundi bakanjyana. Ntabwo bakwishyurira. Niyo se ubwo ngubwo baba banzanye ku mahera gukora iki? N'ubundi wowe wacunga n'ubundi baba bakuzanye baje banjye. Ukagenda ukagera ku muhanda. Baba bakuzanye ku muhanda ngo bakwegereze inzego zishinzwe ubuyobozi. Ubuyobozi. Aho ngaho uzaba dupfuye. Aho ngaho naba napfuye, ahubwo wowe waba umuntu waba ubabaje nawe natamusubiza. Ikibazo rero ni ibyo ngibyo nakubwiraga, yafashe yagufashe ikavunira mu mavi. Oya cyangwa. Aha ngaha iryinyo bahereza kirikira, ahereza kirikira hariya hirya ngo nagiye kwiba imyembe y'abandi, ngayibaza nanone bamfate mu bigori nasigayemo bagahita bayakura. Uwo tugenda turiyeranja. Turiyeranja, nyamara ashaka kukuvuna sha, ntabyo kwiyeranjamo. None se ubwo ngubwo bajya kumvuna n'ubundi urasiga ntari urasiga ncungira ngende mbi. N'aba. Ako sha, ya bigori bya kariya kagabo byari biryoshye. Sha, ibigori byigere biryoshye. Urumva ukuntu kwiba ari byiza. Ariko sha, natwe badufashe inzibyi z'umugongo ni uguhita bazirambika hasi. Ubwo ngubwo agiye kudufata, natwe twareba ukuntu uno wajya kubona ukabona tuguye hejuru. Aha. Ariko twareba uko twigenza ndetse yabwirwa n'icyo Ntabwo twari. udakumva ukumva umuntu bamuzanishije urufuzo, ukabona arimo arakokora ibikori. Cyai! Iki ngo si ibyo bintu bibaho. Uriya mugabo ko namwumvishe ngo ni umugomera, ushobora kujya kubona ukabona yakurwaje urugero. Tumusaje mubaze, ntabwo yaziduha. Aha azuba. Reka nkubwire rero, aje twahita. Kariya kagabo kuko bakatwishe rwose. Natwe tukamuha, naho ubundi ntabwo yapfa kudufata. Mana yanjye, yahita twica. Ubundi nk'ibi bigori we wampa nk'amafaranga nkagenda nkabirangura. Umva se, ariko adufashe yatwica. Ngo nk'ibyo bigori koko nimba ari tuzajya tubijya kubyiba umunsi hari igihe azadufata rero. Umunsi wo kudufata. Barafere. Ah, Bizimana. Byari biryoshye. Bizimana rwose, umva uwo mugabo. Bizimana uramuzi ko wikanze? Ntabwo muzi, nta n'ahantu muzi, sibyo nyine kuri buze nkumva ko ari ubwa mbere numva nari numvise yitiranwa na mukuru wanjye. Muri umuryango wanyu. Mukuru wanjye nawe yitwa Bizimana. Cyangwa ibyo twaje kubiranye. Ibigori byari biryoshye ibana kubi. Byari biryoshye. Wumve ngo rwose ibigori byatubereye ubuki, twumva Ahubwo numvaga njyewe n'amafaranga. Twasubira rwose. Dusubirane. Wenda ni urugero nyine numve ko ari ibya nyabyo, usanze wenda Bizimana mwica. Bijyanye hano se ubwo ngubwo nyine. Byaterwa n'ukuntu yaba ameze. Mbese nyine ubwo byaterwa n'uko aje n'ukuntu yaba. Yakubita abantu babiri. Ntabwo yabataha. Rwose. Mbese wari ubizi ko Bizimana ari? Wari ubizi ko Bizimana ari Nyiri ibigori. Mwohereje umwana kugura ibigori, nzanye igiceri cya 50 mu ndobo yose yuzuye ibigori. Bizimana ntabwo muzi ubundi se aho twajyanye. Abagabo b'iki gihe barirariye. Ndakubwira mukanyura mumenya. Njyewe n'ubwo ntabwo twajyanye ntabwo cyangwa no. Ariko sha, ubundi wabwirwa ni twabwirwa n'iki se nimba utatubeshya? Utatubeshya nkaba ndi kugahikinya nkagatereka. Twabwirwa n'iki nimba utatubeshya? Ni gute akagabo kagufi nkaho kareshya nk'ingasire kahinga ibigori biryoshye nk'ibi ngibi? Tujye tuvugisha ukuri. Guhinga ibigori, urumva turavuga wenda ko ibigori koraho gasiteri. Twagize ibizaho. Kate wakigoryi. Hagize ibizaho gute? Hambirwa n'uyu. Niko sha, wibuke ko imbuto wariye zifite nyirazo. Ariko kubera iki sha nose ibyo wigira byose ntiwambaze? Ni gute akagabo kareshya nk'ingasire kambwira ngo karankubita hasi? Akagabo kareshya nk'ingasire. Abanza Reka urebe ubwo nkwereke ko bugufi, wagira ngo kakwitsa. ni ubwanasho. Kankwereke ko kakwitsa.